ikaze kuri Rwanda Nord TV ni televiziyo ikorera mu majyaruguru y'i Burayi. Njye muri kumwe nitwa Gateto Olivier. Imbere yanjye murahabona abatumirwa. Abatumirwa nta bandi, hari Egide Ruhashya wa Igicaniro TV, hakaba na Paul Nkubana akaba ari we wenda abantu bamwe dusanzwe mudukurikira mutari muzi. Nagira ngo usabe Paul Nkubana umwanya muto wo kwibwira abadukurikiye. Murakoze, ijambo ni ryawe Paul Nkubana. Ya, murakoze Gatete, umuyobozi wa Rwanda Nordic TV, kuduha ijambo. Nitwa Paul Nkubana, by'ukuri nk'uko wabivuze, nangwa se washaka ukabyita Nkubana Paul nk'uko abantu babisha uko ubishaka. Hanyuma nkaba ntuye mu Burayi bw'Amajyaruguru muri Danimarike, nkaba ndi n'umuyobozi wa Rwanda Community ya Danimarike. Arakoze cyane Bwana Paul Nkubana. Rero nagira ngo tuganire, turaganira nk'uko abadukurikira basanzwe babizi, dukunda kuvuga cyangwa tukareba ku biba byavuzwe n'abiyita ko barwanya Leta y'u Rwanda cyangwa n'abiyita opposition. Ariko uyu munsi rero turagaruka ku kintu kijyanye n'inkuru yaciye kuri YouTube y'uwitwa Mukankiko wiyita Uwumutabazi ari we Sylvia. Iyi nkuru rero ifite umutwe ugira uti intambara Kagame na Museveni bashoje muri Congo izasorezwa i Kigali. Sinzi ubundi ijambo niba bakoresha ijambo bashoreje nako intambara bashoje muri Congo. Sinzi niba ariko bivugwa wenda bazi Ikinyarwanda badukosora, ariko niko banditsebo inkuru. Baravuga ngo intambara Kagame na Museveni bashoje muri Congo izasorezwa i Kigali. Icyo kiganiro rero cyari kirimo abantu batatu, ni ukuvuga ngo uwacyakiriye ari we Mukankiko Sylvia n'abatumirwa babiri, harimo umugabo witwa Kazigaba n'undi mudamu witwa Claudine Mukashema. Aba rero ngira ngo mu badukurikira cyangwa bajya batwumva, twigeze kuvuga ko Mukankiko yiyemereye ubwe ko avuga ko agiye kuva muri ibi bintu bya social media, bigaragara ko arimo arategura abantu bazakomeza bakoresha chano ye. Aba rero mu kiganiro bagize bagaruka ku ntambara iri kubera muri Congo, bakongera bakanagaruka no ku ntambara yabaye muri za guhera muri 1990 kuzamuka kugera muri 1994 ubwo habaga Jenoside yakorewe Abatutsi, ariko noneho bakongera bakasubira inyuma gahoro gahoro, ari nako bacengezamo cya kintu cyo kuvuga ko hari Jenoside yabaye yakorewe Abahutu. Ibyo turagenda tubigarukaho gahoro gahoro, ariko nagira ngo twihuse duhere ku kintu kijyanye n'intambara yo muri Congo. Hari aho bagira bati uyu mudamu uyu nguyu Claudine Mukashema avuga neza ko azi Congo, cyane cyane ko yahakuriye cyangwa yahavukiye, akavuga ko yabaye Congo, yaturanye no kwa Rujugiro ngo muri Congo, akavuga ko mu by'ukuri Kongo nta Batutsi bahabaga. Abantu Abatutsi bahaje ari abimukira, ni ukuvuga ngo bahaje ari impunzi zo muri 1959. Uyu Kazigaba akamubwira ko abeshya, akamubwira ko ibintu bijyanye n'Abanyarwanda bahibona bo mu bwoko bw'Abatutsi ari imipaka bakatiweho. Uyu mugore akanangira akavuga ko hari igitabo yisomeye cy'umunyamategeko w'umunyekongo w'umuhanga cyane ngo ufite doktora mu bintu by'amategeko, akaba icyo ashingiraho avuga ko nta bahabaga ahubwo ari impunzi z'Abanyarwanda, ntago bari abantu bariyo ari abakongomani, ngo ntago yumva icyo barwanira kuko bakagombye kuba baguma iwabo mu Rwanda. Nagira impamvu rero twatumiye Paul Nkubana ni uko Paul ni umuntu wabaye muri Congo, uzi muri biriya bice cyane cyane muri Congo y'Amajyaruguru, arabitubwira birambuye. Ijambo ni ryawe Bwana Paul. Murakoze cyane Bwana Olivier. Njye by'ukuri Kongo ndahazi, narahavukiye, ndahakurira, ndetse n'ababyeyi banjye barahavukiye, bitewe n'uko nk'uko abandi bantu bose bagiye bavukira ahantu hatandukanye, ariko ari Abanyarwanda. Ariko by'ukuri nk'uko Mukashema yakomeje abivuga, nagira ngo biriya nibutse abantu uko ari propagande barimo bakora, bakurikije n'ubundi propagande bumva Leta ya Congo ikoresha, kuko ntabwo bariya basore barwana ba M23 ntabwo by'ukuri ari Abanyarwanda. Abanyarwanda baratashye batura mu gihugu, ntawe wabirukanye,
ariko bari impamvu bakomeje kuba hari ahantu nuko bafite impamvu zibibatera kurwana kandi bafite ubwo burenganzira kuko nta handi hantu bafite ubutaka batura hariya byitwa ko ari yo gakondo yabo. M23 ukuntu ari abakongomani ijana ku ijana bariya basore bari hariya wenda abantu batabizi ntabwo Kongo wumve n'ikintu bavuga niyo bavuga iyo video yabo narayumvise bavuga ko nta mututsi warutuye hariya warufite ubwenegihugu bw'ubukongomani ahubwo ubwenegihugu bufite abahutu gusa nawe niba abantu bose barabaye abimukira bakagenda bose Kongo n'ibitarigeze bamo umunyarwanda bakaba baragiye ari abimukira bamwe bagahabwa ubwenegihugu ari abahutu abatutsi bo ntibabugire urumva ukuri kuri aho ngaho ni ukuri uretse kuyobya abantu gusa kandi niba nibuka neza niba narabyumvise neza hari ubwoko busanzwe bubaho muri Kongo bwitwa abanyarwanda abanyarwanda b'abahutu babayo n'abatutsi nibo banyarwanda babayo nibo bavuga ikinyarwanda hakabayo n'abandi bantu bari abumva ngo abashi banyindi bamwe bumva bavuga ururimi rugiye kuba nk'ikinyamurenge nabo abashi bo bavuga ko bakomotse ku bakobwa bajyaga kuroha kera bwa kera bakabaroha mu kiyaga bagize inda z'imyendaro bakabarohora bakajya kubagira abagore akenshi iyo umushi ahuye n'umunyarwanda nabwira ngo muyomba nuko ngo ni ba nyirarume naho ngabo bakomoka ku bantu b'abanyarwanda ariko wenda ku bantu batazi ibice nangwa se kategori ziri muri Kongo z'abantu bavuga ikinyarwanda wenda nabafasha kugira ngo wenda basobanukirwe ari abantu babyumva nka histoire gusa ntibashobore gusobanukirwa hari ubundi hari abantu ba mbere kategori eshatu ziriyo hari abantu ba mbere nyuma ya Conference de Berlin Conference de Berlin yabaye hari abantu batuye muri Congo b'abatutsi bariyo n'ubundi ku butaka bwabo bw'abanyarwanda bahari tutirengagije amateka murazi neza aho igihugu cy'u Rwanda cyari kigeze murazi neza ko ziriya iriya region ya Nord Kivu na Sud Kivu bwari ubutaka bw'u Rwanda ibibazo rero ukuntu bwari ubutaka bw'u Rwanda budatuyeho n'iki n'abanyarwanda n'abanyarwanda kandi muri abo banyarwanda hari abahutu hakabayo n'abatutsi icyo cyumvikane kinasobanuke si ugushaka kuvuga amoko ariko ibyo bigomba gusobanuka ubwo rero mu bantu bakatiweho umupaka muri konferansi yabereye Berlin kwezi turabizi nibaza neza mu 1885 hari 1885 gutyo hari abantu babaye victime bakatirwaho imipaka basigara muri Congo aribo batutsi bona bariya barimo barwana batagira aho batura aribo bariya mubona abantu birengagiza ibintu nkana mubona harimo impunzi zo mu nkambi ya Kiziba bariya babaga gihembe buno bwagiye mahama hari abandi baraho bita mu karere mu murenge wa Ngarama ngira nk'iyo bita Nyabiheke hari abandi bari mu ntara y'amajyepfo by'ukuri mu Rwanda huzuye impunzi nyinshi zikomoka z'ababyeyi n'abavandimwe baba ari abasore barwana muri M23 baje kwisanga gute bahunze kubera iki okay impamvu bahunze wenda nagira ngo mbanze mbwire izo kategori z'abanyarwanda bariyo hanyuma icyo ndaza kugisubiza wewe yes ya noneho iyo ni kategori ya mbere hari kategori ya kabiri y'abantu baje muri immigration baje muri immigration ndibaza muri immigration hari hagati y'1945 1945 ko nguko baza nanone kuri convention y'abazungu bari bakolonije u Rwanda na Congo yitwa Congo Belge niko kera yitwaga noneho baraza bafata abantu benshi mu Rwanda nabwo nanone ngo bwari uburyo bwo kwaka amaboko ingoma yo mu Rwanda ya cyane kugira ngo babake amaboko bagende bashyire mu mashyamba ya Congo bari bagiye gutura za Masisi ni kategori ya kabiri yo muri immigration hariho noneho kategori ya gatatu y'abandi banyarwanda mwese twese tuzi ni kategori yaje
ku bwinshi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda mirongo itanu n'icyenda igihe ntabyo nzi wenda mu Rwanda igihe babaga kamarampaka bavana mubwami hajyaho repubulika abo bantu nabo baraje benshi bamwe batuye n'ahantu hazwi mu nkambi hamwe aho bita ibibwe nubwo abandi bagiye batura henshi ariko bari bafite agace kabo ubutaka bari batuyemo buzwi bwitwa bibwe zari z'abantu baje tanu n'icyenda noneho hakaza abandi bantu babimukira abimukira baje nyuma za mirongo itatu hejuru ya za mirongo itandatu mirongo itandatu kugeza mirongo itandatu na kane haje abantu babimukira b'abazungu bavanaga mu Rwanda bakabajyana kubakoresha mu mirima y'icyayi bakajya kubajyana kubacuguza amabuye y'agaciro umwe bagiye za Katanga wumva abanyarwanda bagiye za Katanga barahaba nabuno bariyo badashobora kuba bazi n'ururimi rw'ikinyarwanda nk'abana babo bavuga ibiswahili n'izindi ndimi abo nabo bagiye muri ubwo buryo bagiye ari abimukira babajyanye gucukura amabuye y'agaciro mu mirima y'ibyayi mu mirima y'amakawa n'ibindi n'ibireti abo nabo bagenda kuva za mirongo itandatu kuzamuka hejuru abo ni abandi banyarwanda bagiye muri Congo mu buryo bw'abimukira bwo kujya gukora hanyuma hari abandi baje nyuma noneho baza ari rurangiza aribo twaheraho ikibazo aribo inkomoko yo kuba bano bantu bari mu nkambi zo mu nkambi ya Byumba inkambi ya Kibuye inkambi ya za Nyabiheke n'ahandi hose Mahama inkomoko yabaye 1994 igihe hazaga abanyarwanda noneho b'interahamwe basize bahekuye u Rwanda bishe abatutsi hanyuma barahunga batsinzwe 1994 baza muri Congo bageze muri Congo basanzeyo umuntu witwa umututsi nibazaga ko bari bahagera bagasanga nta sura bahigaga ikiriyo basanga abatutsi barahari baravuga ati no noneho abo twahunze twongeye tubasanze ahangaha naho bahereye n'ubundi nabo barabasenya barabica inka zabo barazirya abaviyora abakobwa babo barongera noneho barabamenesha abantu barahunga mu Rwanda kuko abo bantu bari bariyo bafite ubwo butaka bwabo kuva imipaka bayibaciraho kugeza ubu ngubu nta hantu bari bafite bagomba gutura mu Rwanda by'ukuri abari abanyarwanda baje bafite inkomoko mu masambu yabo abavuye Butare bavuye barazaga bagataha bakajya mu masambu yabo ariko aba bantu babaye mu nkambi baje bakajya mu nkambi nuko batari bafite ahandi hantu bajya gutura bavuga ati hari kwa sogokuru hari kwa sogokuruza ubutaka bwabo babubatwaranye n'imipaka baguma aho hantu ari abanyarwanda ku butaka bwabo ariko bubaye muri Congo bubaye muri Congo nuko rero aho bameze ungisha impaka zanditse muri komantere hanyuma nzamusubiza. Arakoze cyane Bwana Nkubana kudusobanurira cyane cyane kuri histoire ya mujye muri Congo cyane cyane ko wano habaye. Nuko rero biragiye bisanze barahunze bahungiye mu gihugu cy'u Rwanda abandi muri Uganda abandi mu bihugu bitandukanye mu Burundi ngira ngo baje no kwicwa no mu Burundi Bwana Egide muri iki kiganiro uyu mudamu n'uriya mugabo abadamu babiri haraho bagaruka bakavuga bati iyi M23 mureba ntago turagiye kuko twinjiye mu bijyanye no niki kiteye aba bantu kurwana niki kibibateye wenda Egide arabibasobanuramo gakeya ariko ngiye ndagira ngo nihute ngana kucyo duceneye aravuga ati M23 aba bantu ni abanyarwanda ntago ari abanyekongo si turebe icyo barwanira bajya muri Congo cyane cyane ko uwundi akavuga ngo no urabona hari ubwo babyumvaga kimwe kuko uyu mugabo we Kazigaba yaramubwiraga yari yagerageje kumubwira uko iby'imipaka byagenze uyu mugore akavuga ko no ati urabeshya aba bantu ntago ari abanyekongo ni abanyarwanda bari gushaka kujya mu Rwanda muri Congo Egide gira icyo bisobanurira nk'umuntu wakurikira iriya nkuru utubwire muri makeya uko wabibonye ukuntu nabyumvishe rero kandi ariko mbanze nshimire Nkubana aduhaye rwose resume nziza cyane y'uburyo ibintu bimeze muri Congo cyangwa uko byari bimeze wenda ngiye mvuge ko uretse na
n'inama yabaye Berlin mu gihumbi kimwe magana ane mirongo itatu ubundi ingorane zose cyangwa se intambara zose zatumaga abatutsi batotezwa mu Rwanda guhera ibyo yigeze kuvuga muri mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda hari ibindi byagiye bijyaho byagiye byitwa ibitero by'inyenzi burya iyo byarangiraga abatutsi baratotezwaga abatutsi nabo bagahunga aho naho barahunze yavuze ibyo muri mirongo itanu n'icyenda nibyo ariko buriya hari n'ikindi gipande cyahunze muri mirongo irindwi na gatatu igihe Habyarimana yafataga ubutegetsi kuko naho abatutsi baratotejwe so kirya gihe burya abantu benshi buri ntambara yose buri kintu cyose cyikomaga abatutsi mu Rwanda cyose abatutsi bahitaga bahunga mu bihugu bidukikije cyane cyane rero na Congo noneho rero ukaba wavuga uti bariya abantu n'ibyo baganiraga ntibabyumvikanagaho uriya mugabo Kazigaba afite rwose uko yumva amateka afite ukuntu afite ibyo ahakana ariko hariho knowledge afite y'uko ibintu byagenze ariko ntabwo rwose Claudine yifuzaga ko icyo kintu akivuga ntabwo Claudine yifuzaga ko atsindagira cyane ku byerekeranye na nationalité y'abarwandofone muri Congo yatsindagiraga avuga ati ntibigeze ngo banayisaba ngo kuko bari bafite gahunda yo kuzataha ngo ni nayo mpamvu hari amazina akomeye nka Babisengimana ngo ni nayo mpamvu bagiye muri perezidansi ya Mobutu. Mobutu ngo bakahakora akazagira akaba umuntu ukomeye muri perezidansi ngo byose byari gahunda nko kuvuga ati ni gahunda irimo gukorwa ubungubu abantu bazi ukuntu Habisengimana yagiye muri perezidansi burya Habisengimana ntabwo yagiyeyo agiye kuba umuyobozi muri perezidansi yatangiye akora ibintu bitoya ariko kubera ko yari afite ubushake bwo gukora yari umunyabwenge hariho ibintu yakoze noneho ahubwo bari bamukubiye muri direction yayoboraga noneho baza gusanga uwo muntu ibintu abizi bakagenda bamuzamura gato finalement perezida aza kumuromarika aravuga ati ariko kuki noneho niba abikorera muri background kuki atazi akabikora noneho neza kugira ngo tubashe kumenya n'ibiri kuba so, ni uko nguko yagiye azamuka ntabwo ntago ari ukuvuga ngo yari gahunda yakoze noneho wari uvuze uti rero aba bantu bararwanira iki ikibazo rwose kiroroshye cyane ni urucabana bararwanira igihugu cyabo bariya abantu bararwanira igihugu cyabo yavuze ngo ntabwo bafite nationalité ngo kuko bafite gahunda yo kuzataha ubu se bararwana bajya mu Rwanda cyangwa bararwana bajya muri Congo Kibazo. imbunda zirarebe bararwana bataka aho rucura se ni mu Rwanda baraniwe kujya mu Ruhengeri cyangwa ku Gisenyi ubundi abantu bahazi ko batajya mu Birunga ngo bamanuke bajye mu Rwanda aba bantu nta kindi kintu barwanira barwanira igihugu cyabo uriya mukobwa Claudine niba atanabizi burya na Mobutu burya yagiye gupfa nta mu Rwandophone uvuga ko atari umukongomani burya byari byararangiye niba nibuka abantu b'abadepite n'abandi babaye muri guverinoma barimo baruberwa burya bagiye muri rya guverinoma kubera ko ari abakongomani naho ubundi uyu Claudine azatubwira ukuntu bariya abantu baba baragiye muri guverinoma kandi ruberwa yari afite posti ikomeye so nta nubwo yari wowe harimo abadepite benshi harimo abaminisitiri benshi bari bavuye muri bariya barwandafone kubera ko ari abakongomani kubera ko noneho igihugu cyari gisigaye kivuga kiti koko nibyo turebye muri histoire aba bantu ni abakongomani hanyuma rero buriya haza kubaho guhindagurika kw'abayobozi muri Congo uriya Kabila Lopez waje kugira gutya akitaba Imana hakajyaho umuhungu we nawe umuhungu akaza akavaho muri iryo hindagurika rero iteka habayeho ikintu cyo kwitwaza abarwandofone kugira ngo bayobye abakongomani baze gusanga bagiye uruhande rumwe rwo gutekereza ikintu kimwe gusa batitaye ku bindi biri kuba
Egide nguciye mu ijambo gatoya ukiri aho ngaho wenda na Paul arabivugaho ndagira Yego ngo ndakumva. tugendere ku mutwe w'inkuru neza kuko wari Yego. ubivuzeho wari ubishibaye nk'ubikomozaho aravuga ngo intambara Kagame na Museveni ibi bintu bimaze iminsi bivugwa ko ngo u Rwanda na Uganda ngo ahangaha baranabivuga muri iriya nkuru bara bombi Kazigaba na Corbin bakavuga ko ngo umuhungu wa Museveni yivugiye neza avuga ko ngo bashaka gukora ikintu cyitwa ngo empire ubwami bw'abami sinzi niba cyangwa niba ariko nabyita mu Kinyarwanda ngo bwahimatutse icyo kintu cyo murakivugaho iki kuri iyo propaganda barimo barakoresha Ariko se dore Paul nkwereke reka nkwereke gatoya Olivier mu gihe harimo agatotsi ejo bundi harimo agatotsi hagati y'Ubuganda n'u Rwanda aba bantu nibo bari babishimiye cyane icyo gihe nibo bavugaga bati ahubwo noneho ubanza imbunda zirasa Kigali ziza kuba zivuye i Kampala bari bishimiye icyo gihe ariko ibyo bintu ntabwo ariko byakomeje kuko iteka bagerageza gushakisha ukuntu ibihugu byakongera kuvugana neza ibyo bintu bibayeho bimaze kubaho barongera bagarura icyo kintu uri kubyumva so ntabwo rero bafite imitwe ifashe ku gitekerezo cyabo aho bihuriye ibintu byo kuvuga icyo kintu bakivuze kuva na kera hariho conspiracy theory bazana bakayivana mu kintu kimwe bakigisha bakayizana bakayishyira aho ngaho idafite aho ihuriye nibumve neza ko bariya abantu ari abakongomani imiryango yabo yavukiye muri Kongo abakurambere babo bari muri Kongo ubutaka barekarama buri muri Kongo ni ukuvuga ngo uburenganzira bwabo buri muri Kongo muri Kongo ntaho bihuriye no kuba bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ko bitabagira abakongomani Paul hari ikintu Paul nkubana yari agiye kuvugaho gatoya hari ikintu nari nshaka kuvugaho ndashaka kongera ku byo Egide yari avuze bwa mbere ariko ni iki ngiki cyuko bavuga ko bagiye kure Kagame na Museveni bashaka kurema ampire nacyo nze kukigarukaho ikintu hariya nashaka kuvuga cya nationalite ya bariya abantu cya nationalite y'abakongomani bari muri Congo ndagira ngo hariya ni Mukashema azasome neza nangwa azakurikirana ariko ndabizi ibyo avuga byose arirengagiza amateka bikorera ubushake gusa afite misiyo ariko ntashaka kumva ukuri ubirebye nationalite aba banyekongo barayiharaniye kugeza igihe Mobutu yayitanze ku mugaragaro abantu babizi neza nangwa se abanyumva uzabibona muri komantere abantu bose bageze muri Congo mbere ya 60 Mobutu yabahaye nationalite kandi yayibahaye bayiharaniye kuko avuga ngo ntabwo bigeze bayisaba barayiharaniye urugero ngiye kuguha abantu babiri gusa hari nk'umwanditsi wari ukomeye wasize ibitabo byinshi wari musenyeri witwa Musenyeri Kanyamacumbi ndakeka buri muntu wese n'umwana aramwumviye histoire yanditse ibitabo byinshi mubishatse mwazabibona hariho umugabo witwa Gisaro uwo Gisaro n'ubu ngo bafite umwuzukuru we ni ministre w'ibikorwa remezo muri Congo yitwa Alexis Gisaro nawe Wow. Urwo rugero rumwe abo bantu barabiharaniye bajya mu Bubiligi bwari bubakolonije babaha nationalite nta mpamvu rero nimwe wafata umuntu w'umujenerali nka Laurent ukafata Laurent undi ukamuha jenerali ukamuha amakenga ukamuha jenerali ugafata abantu agandi ukabaha amaposte abitwa Babisengimana bari bakuriye polisi umuhungu wa Bisengimana ngo uvuge ngo ubibaha ari abanyamahanga Nurese uburana ko batagira nationalite ni gute wambwira ngo Bisengimana ari yakora muri cabinet ya presidence adafite nationalite y'igihugu rero ibyo nuko iyo by'abantu bari abasore barwanya uburenganzira bwabo kandi n'ukuri bafite kuko biragaragara bafite barerekana ibintu byinshi berekana dore be abana abavandimwe bacu ababyeyi bacu baheze mu nkambi yaba ntitugira uburenganzira muduhe uburenganzira duture tube nk'abandi bakongomani mudufate nk'abandi bantu bose ariko ikindi unagarukaho aho ngaho hari ahantu avuga ko ngo wiri ngoma ngo si umukongomani ngo yumvishe ngo akisaye ngo ahita yumva ko ngo atari yabo ngo atari ya hariya ngo ni yabantu ngo bo mu majyaruguru ngo wiri ngoma wumva avuga ikigoyi
uringo Ngira mbongo heza. mbongo kinyarwanda ya kinyarwanda uringo mi kinyarwanda vuga ni kinyarwanda yigiye kuri bare abasore kuko M23 ntabwo irimo abantu bavuga kinyarwanda gusa irimo abantu bavuga abanyakasayi aba muri ekwatere abahe kwanza nka mpuza uri ya kanyuki ushinzwe umuvugizi wabo muri politiki wari umva vuga nta kinyarwanda zi umuntu uri mu bari abavugizi uzi kinyarwanda nyacyo ni umuvugizi wa kabiri wungirije ni uvuga ikinyarwanda neza ariko wiri ngoma ikinyarwanda avuga ni ikinyarwanda yigiye muri bari abasore kubera babanye imyaka myinshi yarakize na warakimenya kuko n'undi wakugira igiswahili nawe ukigira iringana nawe ukiga icyongereza ariko umuntu yanakibaza ngo wiri ngoma ko yigeze gukorana n'uyu mugabo uriho perezida mu masezerano basinyaga bakoranye gute kandi atari umukongomani wiri ngoma arakubwira ko yabaga ikinshasa yarashinzwe kurinda umutekano wa Kisekedi pera ahubwo ise wa Kisekedi atari n'uyu nguyu kuko uyu nguyu we aje vuba ariko se ise yarashinzwe kumurindira umutekano none yamurindiraga umutekano ute ari uwo muntu wo majyaruguru mwabantu mwagiye mukwaye tugaruke rero aho ngaho barongera ikintu nawe kiriya kintu wari uvuze ngo Kagame na Museveni ngo bashaka gukora empire hima nagira ngo twumvikane ibi bintu abantu abatwumva babivane mu matwi bareke gutega amatwi abantu bimbura mu maro bavuga ibintu gusa kubera bafite ibindi bibitse mu mutwe ariko bitari mu kuri none se niba umuhungu wa Museveni yaravuze ejo bundi ngo wenda tubyemere yarabivuze ngo yarabivuze none se kuva intambara itangira muri Kongo 1997 umuhungu wa Museveni yari yaravuze none se CNDP yari ihari iyobowe na Laurent Nkunda barwanya uburenganzira bwabo barwanya uburenganzira bwa bene wabo baganira kubaho kwabo nabo ngo bahabwe agaciro nk'abandi umuhungu wa Museveni yari yaravuze none se amakenga ejo bundi arwana agafata ngoma bagashukashuka bakajya mu mishyikirano ngo nave mu mujyi akawuvamo hanyuma ingabo zihuriyeho za Tanzania Kongo na Monisco bakaza bakabakubita bagahunga umuhungu wa Museveni yari yaravuze rero bareke gupapira bari abahungu barwanira uburenganzira bwabo barwanira kubaho ndibuka Nkunda niwe yigeze afite ari kuvugana n'abanyamakuru afata diskuru ashyiraho umutwe uvuga ngo si ugukunda kurwana ahubwo twirwanaho nirwanaho kugira ngo bashobore kubaho n'imiryango yabo bahabwe uburenganzira bw'igihugu cyabo nabo nk'abandi bakongomani bose bari mu gihugu Kongo irimo amoko n'indimi zirenga 150 yo ngiyo no kurenga ariko nta bantu batotezwa nta bandi bantu bangwa nk'izina ryitwa umuntu uvuga ikinyarwanda ariko ongere w'umututsi rero umva ikintu babaga ndeka mbabaze mwembwi babiri biterwa n'iki kubera iki ibi bintu byongera bikagenda bigaruka ku Rwanda cyane ko beravuga ko u Rwanda rufatanyije n'Ubugande muri izi nkuru ariko ibintu byose ugasanga bigaruka ku Rwanda noneho hari naho bibaza bakavuga bati ngo kubera icyo Rwanda rwigira umuvugizi w'iriya ntambara cyangwa wa M23 noneho umuntu yakibaza ngo kubera iki sa ahubwo rutari buvuge kandi rurimo ruravugwamo nagira ngo musubize kuri ako kantu nge ndiba yego ke Olivier urabona u Rwanda ni igihugu cyagize gutya kibumuyonga kibumuyonga abantu bishabantu rwose muri ya genocide yakorewe abatutsi mu gihugu kimwe 1994 ariko baranasenya mu gusenya basenye amazu yabo bishi basenya amazu y'ubuyobozi bagiye batwaye amabanki bagiye batwaye radio ibitaro babishenye batwaye ibikoresho birimo amazi bishe ubyumvise nta kintu na kimwe gihari nta kintu gihagaze ku kindi nta tafari rifashe ku rindi u Rwanda rwabaye umuyonga kugira rero ngo u Rwanda mu gihe cy'imyaka 28 rwiyubake ruhagara ruko rumeze ubu ngubu rubere buri kuri level ruriho ariko no kuvuga ngo ndavuga infrastructure ariko hagataho harabanje no kubaka imitima y'abantu kugira ngo babashe kubana
babashe kongera kumva ko ari bamwe, noneho bubaka igihugu. Ibyo ni ibintu bikomeye cyane kugira ngo bubashe kubigeraho mu gihe gito nk'iki ngiki. Ikintu cya mbere rero gihari ni iki, Olivier? Icya mbere ni ishyari. Uri kubyumva? Icya mbere ni ishyari. Ntabwo bakunze na gato ko u Rwanda rutera imbere, ntabwo bakunze ko u Rwanda ruvugwa mu ruhando rw'amahanga, kandi iteka bahora bakoresha ngo agahugu gato. Uri kubyumva? Kuko iyo utera imbere ugaterana imbere n'abawe, ugatera imbere mu bintu byose, inama zikomeye zibereye hariya, inama zikomeye zibereye ku isi, perezida w'u Rwanda zitumiwemo, inama za G20 azigiyemo, inama za summit zose zikomeye, ubusanga probably nawe mu perezida wa Afurika wenyine wahagiye. Ni ukuvuga ngo ibyo byose bishyira u Rwanda hejuru, ntabwo bigeze babikunda, ntibabishaka. Hari n'aho babivuze bati icyo gihe u Rwanda rwari zero mu bintu bya development, bagera n'aho bavuga bati n'amata yavaga muri Tanzania cyangwa i Buganda cyangwa hehe, bati no kuruga no kugaburira u Rwanda twaragaburiraga, ariko ubu ngubu u Rwanda rugaburira ibyo bihugu noneho. So iryo shyari rero rishobora gutuma ubwabyo banga abantu bakumva bagomba gutoteza abo bantu, cyane cyane ko babashyiramo ko ibyubaka u Rwanda biva mu gihugu cy'iwabo, ibintu bidafite ahantu bihuriye. Icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri Olivier ashobora kwibagirwa ni uko u Rwanda rwinjiramo kubera ko abasize baruhekuye bakinjirana intwaro muri kiriya gihugu. Ntabwo kiriya gihugu kigeze kiba desarmo, ntabwo kigeze kibaka imbunda. Nta muntu uhunga ngo ahungane imbunda, aho ahungane autobrand, ahungane char, ahungane nugera mu gihugu bakure cyo ugumana ibyo bintu byawe. Uri kubyumva? Kuko ni imbunda ifite ufite pisto imwe barayikwaka ubundi kuko uba uhunze. Ariko bo babarekeye arsenal zabo, babarekera imbunda zose bari bafite, babarekera ubuyobozi bwa gisirikare, barakomeza bariyantrena bararekrutinga bagira gute. Nuko nko mu myaka 28 ubu bishize ababikoraga bagiye barwara barapfa, abandi bararwara barapfa, ariko abagiye bahavukira nibo bagiye bajya muri FDLR. None magingo ya FDLR irimo irafasha ingabo za Congo kurwana barwanya M23, ariko ntabwo barwanya M23 mu rukundo rwo gukunda Congo. Barwanya M23 kubera ko bavuga bati mureke tubafashe kurwanya M23 natwe muzadufashe, natwe dushaka inzira, twebwe icyo dushaka ni hakurya hariya turashaka kurwana. Egide, Ariko ukiraho, nagira ngo twihute gatoya, tutaza no gutinza Paul kuko afite akazi. Hari ikintu ukomojeho cya FDR, icyo kintu bakivuze. Baravuga bati James Kabarebe yarabyivugiye, avuga ko nta FDR twarayimaze, twarayimaze, nta basigaye. Banavuga na Fani Mbaraka ko yabivuze. Ni iki gituma u Rwanda ruvuga ko FDR ihari? Ni iki, nagira ngo Paul aze kukivugaho. Tunakomeza, munavuge no ku masezerano yagiye agaragara Kongo ko yagiranye na FDR. Murakoze. Nagira ngo nunganire Egide, ibyo yavuze byose ni ukuri, ariko nagira ngo nongere ngerekeho akantu kamwe ku byo yari avuze, avuga ati si kuki u Rwanda rugaruka muri biriya bihe. U Rwanda kugarukamo Egide, urabona na ko Prito Gatete, urabona iyo baca umugani ngo uhiriye mu nzu ntaho adapfunda imitwe. Adapfunda imitwe. Kongo yananiwe kubahiriza amasezerano yagiranye na bariya basore. Kwa ariya amasezerano nubwo bavuga ko ari Abanyarwanda, ariko wibuke ko bagiranye amasezerano i Kampala, basinyanye amasezerano i Nairobi, basinyanye amasezerano ahantu henshi hatandukanye. Ntabwo Kongo yigeze isinyana amasezerano n'Abanyarwanda. Kongo yasinyanye amasezerano n'ingabo zabo zabaga muri guverinoma yabo, zivanamo bitewe n'uko babona uburenganzira bwabo butubahirizwa. Icyo ni icya mbere. Noneho hanyuma babonye bananiwe gusinya amasezerano bagiranye batayubahirije, abasore bivumbuye basabye uburenganzira bwabo ku muheto, bahise bashakisha ikindi gihugu bagerekaho biriya bintu kugira ngo bitagaragara ko ari ubugwari bwabo, enke zabo bazihishe mu bandi babo. Noneho ntabwo bashobora kuvuga ngo M23 nangwa se ba makenga, ingabo za makenga na makenga bari gufashwa n'Ubugande, nangwa se bashyigikiwe n'Ubugande, nangwa bavuye ku Ubugande, nta munyarwanda ubayo, byitwa ko bose abariyo ni Abagande. Ahubwo ubwoko bw'Abanyarwanda buba nangwa izina ryitwa
urwanda nirwo rubamo abanyarwanda nicyo zina bagomba kuvuga kugira ngo bagaragaze ingorane bafite ko baziterwa n'abanyarwanda bari kubarwanya bakomoka hehe mu Rwanda iryo zina rero kuko harimo Rwanda harimo ikinyarwanda harimo Rwanda harimo abanyarwanda nta bushobora kubitandukanya rero bagafata ngo bari abasore kuko bavuga ikinyarwanda ikisiga ikihari ni igiki reka tubitwerere Rwanda nubundi nubyumva wese arumva ko aba basore bavuga ikinyarwanda seke baturuka mu Rwanda kandi bashyigikiye mu Rwanda ariko ikimenye imenye reka mbwire abantu batwumva nawe wumva ikintu gitangaje makenga n'ingabo bari kumwe bari barahungiye i Kampala nibyo nashaka kuvuga bari barahungiye Buganda banatera niho baturutse ubwo nubwo ngo makenga ari kumwe na perezida wabo witwa Bertrand Bisimwa umushi abo bari barahungiye Buganda abantu bahungiye mu Rwanda barimo na pasteur witwa Runiga siko yitwa Runiga n'ingabo zikuriwe na colonel ni Bodwe kugeza ubu ngubu baracyari mu nkambi kure ku mupaka wa Tanzania mu karere ka Ngoma iyo bakiri niyo bagiye kubashaka kuragenda ukabasanga aho ngaho ariko byabujijwe gufata u Rwanda kuko bari abasore bavuga ikinyarwanda kwegeka ku Rwanda mu gihe nabariya barimo barwana batavuye mu Rwanda inkambi z'abarwanyi bahungiye mu Rwanda ziracyahari n'ubu ngubu giye rahabasanga ntago ari bo bari kurwana nahari ariko bari bavuye mu Rwanda wumve ko ari urwango n'urwitwazo no kugira gushaka ahantu wegeka ingorane zawe kugira ngo aburire n'abutakira babone ufite ukuri ariko by'ukuri nta kuri kurimo hanahantu ukuriye naho amasezerano rero wari uvuze ngo amasezerano leta ya Kongo ikomeza igirana n'interahamwe arahari birasobanutse nabo barabyivugira abo bafata abicyura babonye umuriro n'ubukene bwo mu mashyamba ya Kongo bubananiye baraza bakabivuga bakavuga intwaro bari barabahaye bakavuga amasezerano baragiranye kuva ku bwa Kabila Muzee kugera kuri Kabila wundi n'ubu ngubu rero tusegendari kubitwaza uko azi ngo ni baramufasha kurwana na bene wabo n'abanyarwanda ko niko byita none bazamufasha gutsinda urwo rugamba rero niyo mpamvu Tshisekedi adashobora kwemera ko izo ntera mu nguzi gihari n'abantu bavuga ngo ntago zigihari gutese uje hariya bita ikibumba irugari n'ukurikiye amakuru bakubwira ko hari intambara y'isibaniro kuko ishyamba rya rugari ni ry'intera hamwe ryarifatiye bacyama amakara atunze umujyi wa Goma abantu bose bigomba batekesha abo mu iryo shyamba ry'irugari ni ibirindiro bya FDLR birazwi urakoze cyane Paul Nkubana hari ikintu ukomojeho cy'uko hari intambara muri ako gace uyu mugabo kazi gaba agaruka avuga ko ngo ari ibintu by'ibihimbano ntago ngo nta ntambara yigeze iba hariya donc ngo nta ntambara ihari mu by'ukuri ngo barabeshe ngo hari amasasu ngo hari abantu bigeze bumva amasasu ngo muri ibyo bice n'ubu hari kwaka umuriro urumva uyu mugabo kandi turagisa nkongera nk'abasimbukamo gato agaruka ku ntambara yo mu Rwanda ejide ngira ngo warabyumvise kandi iyo ntambara wari uyirimo urabizi avuga ko inkotanyi zitigeze zirwana ahantu abasirikare bo kwa Habyarimana baba baragerageje kuresista ari Kigali cyane ko we uyu mugabo yivugira ko yari ari mu nkotanyi cyokoze ikintu kimwe numvise yemera ko abasirikare n'interahamwe bo kwa Habyarimana bicaga abaturage icyo cyaracyemera cyane ko abandi bagira amapropagande nkabo basanzwe babihakana bakavuga ko ahabwa inkotanyi arizo zaje zica zigize interahamwe ibyo bintu wabivugaho iki bwanaje Olivier mbere ko nataka icyo kuri Kongo avuga ko muri Kongo biriya bice inventory ivuga ko yafashe nta ntambara yabaye buriya muri Kongo sinzi niba murimo mubona ibintu ibyari byari nayo mpamvu bakongomani buriya Kivu yose yaba Sud Kivu yaba no Kivu buriya bakongomani benshi kuko Kongo ni nini cyane nkuko mubizi Kongo ni nini cyane abakongomani nta nubwo bazi ibintu biri kubera hari ntabwo bazi exactement problème ihari muri Sud Kivu na Nord Kivu niyo mpamvu biriya bintu babyitwaza cyane nk'ubu hagiye kwa amatora pouvoir ibigomba kubyitwaza kugira ngo u Rwanda ruze kugarukamo ni nayo mpamvu aka kantu ni ngombwa ko umuntu akumva igihugu cyatewe igihugu kiri mu ntambara kuko officially Congo iri mu ntambara ariko ngira ngo kuko nta kintu bibabwiye
mwabonye konseri ya Fally Ipupa i Kinshasa, Yes. hari huzuye iyo konseri Perezida wa Repubulika y'igihe Hapfuye n'abantu 11. n'abantu barapfa. Ni ukuvuga ngo bari abantu b'i Kinshasa, bari abantu bo muri biriya bice, bari nta kintu bibabwiye ibibera muri Congo, hari n'abatabizi, hari n'abatazi ko igihugu cyabo kiri muri Congo. Okay, icyo cyari kimwe cyo kugira ngo umuntu yumvishe abantu ko Congo donc ni media ya biraza igatwika ibintu nk'ibyo ngibyo kugira ngo baze kubyururiraho, bakora intuza za propagande politike kugira ngo hajyemo ibintu by'amatora. Hari ahantu rero ngo mwaba mwarumvishe isasu, ngo mwaba mwaragize bariya abantu aho bicaye muri Denmark, mu Faransa, sinzi ndahwari, niho bashaka se kumva iryo sasu? Barashaka ngo mwaba mwararyumvishe, barashaka kuryumva bate? Bararyumva bari he? Hariya hantu harimo haraka umuriro, hariyo isasu rikomeye cyane, abana barimo barahata abantu amasasu, kuko urabona ko banoma abayobozi b'ingabo, umunsi ku munsi iyo atarwanye neza bahita bavuga ko uwo muntu ahubwo rwose bakanamuhamagara akajya kwitaba mu nkiko zabo bavuga ngo ko yabaye mugambanyi. Kubera iki? Kubera ko yatsinze. Ibyo ni so, ntabwo ushobora guhamagara rero umujenerali ngo ujye kumufunga kubera ko atarwanye mu gihe nta ntambara ihari. Urumva? Ibyo ni ibintu bari kwigiza nkana. Intambara irahari ariko barimo barayitsindwa, kubera ko ntushobora kurwana n'umuntu ufite determination igendanye n'umutima we. Uri kubyumva? Icyo aharanira ni iki? Aharanira ubutaka bwe, uburenganzira bwe. Icyo ashaka ni ukuvuga ngo umuryango wose mu bisekuru byabayeho, none mutwatse ubuzima, mutwatse ubumuntu bwacu, uwo muntu uzamurwanya, uwo muntu uzamurwanya, biragoye. Yes. Noneho ibyo yavuze rero by'uko ngo n'inkotanyi zitarwanya, kereka ahubwo niba we atarahari icyo gihe, kereka niba we Avuga ko ashobora kuba akanavuga ko yarwanye yanabikimbizaga cyane ngo ashobora kuba afite mu bitekerezo. None se niba mubyibuka intambara yo mu 1994 itangira, mwibuke ko hari harabanje intambara y'ibisi igitero cya Rwita. None se nimwibuka ku Rwanda, nimwibuka nk'inkotanyi zateye zikaza zigafata uduce tunini cyane, hariya zendaga kugera za Kigali, za zageze hariya za Shyorongi, hari ahantu bahise bita zone tampon. Noneho basaba ko inkotanyi zigira inyuma, inkotanyi zigira inyuma ibirometero n'ibirometero, zisubira aho zateye zituruka, ariko hagati aho basaba ko nta bindi bikorwa bya gisirikare byahabera. Bivuga ko bahise bahagarara aho ngaho, inkotanyi nazo zijya aho zari zaturutse mbere. Iyo zone demilitarize igumamo hagati. Ikibazo rero ni ukuvuga ngo ese abantu baragenda bakarenga iyo zone bakageraho, noneho abasirikare ba guverinoma bari aho bahereye ibikorwa byabo, ukaharenga ute utarwanya? Wewe ni gushaka kuvuga ngo abasirikare bo kwa Habyarimana bahugiye bafatanyije n'interahamwe bahugira mu kwica Abatutsi Ibyo ntibarwana nibyo, n'inkotanyi. ariko ni indisipline yabo, sibyo? Hari indisipline, ariko ntabwo bivuga ko muri iyo indisipline, indisipline ishobora gukora muri unit, ishobora gukora batatu bane, ariko ntabwo indisipline yabo bavuze ngo reka dutware batayo, reka Igiye dutware kwica batatu bose, abaturage. kwica batatu hanyuma tuve kuri front. No, ahubwo bari bafite ubuswa, hari harimo kutabasha kuyobora intambara, hari harimo ubwoba, hari harimo n'iyo determination nayo nyigarure. Urwana ute n'umuntu uharanira ikintu? Uwo muntu murarwana ugasanga nyine intambara irakomeye. So uko bagenda bahunga bigira inyuma, bigira inyuma, bigira inyuma, bigira inyuma, niko nyine mugenda murushaho kwegera. So Kigali, impamvu yavuga ngo Kigali harwanye nuko bari bamaze kubona izindi support nyinshi, ikindi kandi noneho iriya misozi bari barayidutanze, imisozi bari barayifashe kare, barayishyizeho imbunda nini, urumva? Ziriya zivugaga za Jari, za mu Kigali, zahe uri kwa kwa bari muri sendeza, arizo zasheringaga hariya zikubita kuri sende, ariko nyine finaruma bikaza kurangira, n'ubundi abantu baciye harya Gikondo, umuntu akazamuka akagenda akabasanga hariya, akakubita rebero ukabavana, ukaba unabasanga za mu Kigali ukahabakura, urumva? So, nubwo buswa bwabo, umuntu akabamanukana akabajyana, akamanukana za Ntongwe, umuntu akambuka ajya za Gitarama, hari
ubi buna nyine bari bo Nagira batsinda. ngo mbwire uyu mugabo Kazigaba njyewe mu Ruhango ni ibintu niboneye gutya n'amaso yanjye imbunda Ruhango ivamo imbunda bamanutse za imitutu yagondamye imeze gutya urumva ntabwo yagondamye ku busa yagondamye ariko ivuye kurwana ivuye kurasa dukomeze rero tugana ku musozo nagira ngo no gukomeza gutinza Bwana Paul tugana ku musozo uyu mugabo n'ubundi hari ahantu we n'uriya mugore bagaruka bakavuga bati uyu Tshisekedi amaze gutsinda intambara ya diplomasi na politiki urumva ngo n'amasasu urumva ngo igisigaye ngo nyine u Rwanda ngo ni ugutsindwa donc we bakongera bagasa nk'aho bongera bakabihuza muri ya ntambara iri kubera muri Congo ku Rwanda bakavuga bati u Rwanda ni hasigaye gutsi uyu perezida asigaje gutsinda ino ntambara we ababyita ko ari intambara Museveni na His Excellency Kagame ngo bateye muri Congo iki kintu cyo murakivugaho iki nagira ngo sabe Bwana Paul Nge ndibaza ubona ko ko Congo diplomasi na ntuzana na politiki ya intambara n'ibice byose Tshisekedi yamaze kubitsinda koko oya ahubwo ndibaza yarabitsinzwe ku giti cyanjye uko mbibona uko nabisesengura ntabwo yayitsinze ubwo yarayitsinzwe yabaye nka wa mwana murizi udakizwa intozi impamvu ni iyi niba mwibuka neza inama bari bafite muri Loni igihe bari bafite inama ngarukamwaka yabo muri Loni bumvise Perezida Tshisekedi yakoze disikuru y'iminota hafi 45 avuga u Rwanda rusinje nyakubahwa Perezida Repubulika Kagame we yasubije ijambo rimwe gusa arababwira guterana amagambo no kwitana ba mwana si cyo kizakemura ikibazo nta bindi byongeye kwisobanuraho ntacyo ariko wibuke neza izi ntambara yo muri M23 ahubwo amahanga amaze kubona neza faiblesse ya Congo yamaze kubona neza faible aho biterwa n'ubushishozi buke Congo nta mbaraga ifite zo gushobora guhuza abaturage babo nk'uko mugenzi wanjye yari abivuze ikinshasa bari kubyina ariko abantu batuye muri Nord Kivu cyane cyane muri territoire ya Rutshuro nibo bazi ako kababaro nibo bazi iki intambara ivuze ariko ntabwo bigera ikinshasa ikinshasa bibereye mu mahoro nta nubwo bazi nabo niyo babashaka bagapfa bagashira ntabwo babazi ugeze muri Nord Kivu nta muhanda ubayo nta mashuri abayo nta kintu kimwe kibayo ibintu byose barakora bakabijyana bakajyana ikinshasa aha handi ntabwo bahazi uwakubwira ngo umuntu w'urucuruzi Tshisekedi uretse kumubona ku ifoto ntabwo abazi ngo ni uwahe ntibabazi ministre ngere nkibaza ko iyo baza kuba baratsinzwe iyo biza kuba nka mbere bavugaga isi yose igakoka batamaze batarabamenya neza ubungubu baba barafatiye u Rwanda ngo ibihano baba barafatiye ibiki n'ibiki isi ibintu biba byaracitse ariko buno bamaze gusobanukirwa neza ukuraho kuri ukuri si u Rwanda ukuri si u Rwanda rutera ingorane zo muri Congo ahubwo Congo yonyine iritera nta n'ubwizi no kumenya nta yaraniwe no gushobora gukemura ibibazo byayo rero kubera izo ntege nke bakabyegeka kuri bariya bantu ikindi cyakonesha bagaruka hariya hantu mpamvu bahora bavuga u Rwanda kandi u Rwanda ngo bahora baruvuga buri gihe cyose ni ukugira ngo bateshe agaciro ibyifuzo n'ubusabe bwa bariya basore barwanira uburenganzira bwabo nibakomeza kuvuga u Rwanda bagakomeza kubita u Rwanda amahanga azibuka buzi ko abo ngaba ni u Rwanda rwabatirira rubatereka aha ngaha si abenegihugu ariko isi yose imaze kumenya ngo aba ni abenegihugu kuko nibicare baganire ahubwo ikibazo gihari ni iki ngiki ntabwo diplomasi se gisegete yayitsinze ati icya mbere yise bariya abantu ngo na bantu ni umutwe w'iterabwoba kandi ntabwo leta ntishobora kuganira n'abantu b'iterabwoba leta iterabwoba n'abantu abantu batagira ikintu bubaha basenya ibikorwa remezo bagira uti ibintu byongeye ariko M23 wumvisha ahantu iri iragenda leta yitsinzwe isahura ibintu by'abaturage byose igatwara M23 yahagera ikabahumuriza ati muze mugaruke ikabarindira n'amazu yabo basize bakiri bafunze uwo ni umutwe w'iterabwoba none amahanga yo ategeka Tshisekedi ngo ganira niba wumvise n'itangazo Amerika yatanze yavuze ngo M23 nihagarike ibikorwa byose irimo ive mu birindiro yafashe iyoboke inzira y'ibiganiro bya Nairobi amasezerano bagiranyeyo ariko kuko yamaze kubita deja umutwe w'iterabwoba
irimitinya irimi buryo yabuye naniwe yaraniwe kwemera no kwanga uburyo yijya kwicara n'abantu yamaze kwitira indi zina nitemere kuganirwa naryo none se abo bantu bambira ngo baratsinda baratsinda hesi kandi biteze umutego bananiwe kuvamo Amerika iravuga ngo nimuganire amahanga akavuga ngo nimuganire bwo ntituganira n'umutwe w'iterabwoba none se diplomasi yayitsinze bayitsinze gute iyo ntambara se inaniwe ku province imwe bambe province ntabwo ari province localité nabo groupe mazi zitari munsi y'eshatu hari M23 yafashe yananiwe kubavana aho ngaho ubwo se araza guturiza i Kigali ahagirijwe nani muri diplomasi kandi habamo n'ububanyi n'amahanga ndibuka ko baherutse guhagarika nako kwirukana ambasaderi w'u Rwanda mu Kinshasa birukanye ambasaderi w'u Rwanda i Kinshasa ariko ni kwa guhubuka kwabo kw'abakongomani none sigeze wumva hano u Rwanda rwahutaje umukonsole wabaga i Kigali ntabwo rwamutaje kandi ubundi nta nubwo bafunze ambasade birukanye ambasaderi kandi birukanye ambasaderi nge nabite ko ari uguhubuka kuko si gutera biriya bibazo ni ibibazo biri ni ibibazo by'imibanire ni ibibazo by'abantu ntabwo ari ambasaderi iriya grupu y'ifinansa nangwe yigira inama baramwirukanye ariko abakozi bakoranaga barahasigaye ni ukuvuga ngo ni uguhubuka no gufata ibyemezo bitari byo nangwa se bagashakira ikibazo aho gitari ariko by'ukuri ikibazo gihari nabo barakibona ni uko bakirengagiza kuko bamaze kuba batiza irindi zina bakabura uko baganira nabo naho uburana niko Egide yari abivuze neza ntabwo warwana n'umuntu urwanira uburenganzira bwe umuntu ushonje hanyuma ngo umutsinde leta yari gutakaza igihugu ariko bariya bo nibura bari kubona n'ubwo butaka barabutura kuko ntacyo batakaza bo bari kurwanira uburenganzira bwabo n'ubundi ntabwo bafite aho baba bazarwana rero mpaka no kugera ku wa nyuma bapfe bashire ariko barwanira ubwo burenganzira bwabo ntabwo bazabavuza ngo babyemere. Yes, hari n'umukongomani wabivuze ako kantu waravuze mu gifaransa ngo il faut faire attention ngo de combattre avec quelqu'un qui ne perd rien. Ya nta kintu batakaza kuko we yarwana arwana yirwanaho bitakaje kera ubu ngubu bari gushaka uburenganzira bwo guharanira ubwo buzima nabo bongera bagira uburenganzira nk'ubw'abandi ba. Yes, Egide rero tugana ku musozo nizere ko nta kuniganya ijambo gira icyo uvuga tugane ku musozo na Paul dusoza dukomeze n'akandi kazi k'ubuzima busanzwe murakoze. Olivier ubusanzwe kuvuga ngo diplomasi barimo barayitsinda buriya iyo harimo diplomasi tuba turimo kuvuga ko uko n'ubundi isi irimo ibona icyo kibazo icya mbere gufata umudiplomate ukamwirukana gutyo gusa ubwabyo ahubwo ntabwo mbona ko ari ukubitsinda no gutsindwa cyane cyane ko munabivuze ubundi hagakwiye kuba harabaye ikintu nk'icyo ngicyo mu Rwanda bakavuga bati ahubwo noneho twebwe tunafunze ambasade cyangwa se undi mubano wose tukaba dufitanye namwe turawuhagaritse marerazuma siko byagenze ahubwo ko niko gutsinda diplomasi. Ikindi kandi niba bibaza ko gukora biriya biza gukangura ibihugu by'amahanga kumenya ikibazo buriya iki kibazo kimaze imyaka myinshi nta utakizi ibihugu nk'Ubufaransa barakizi igihugu nk'Ububiligi barabizi Etats-Unis barabizi buriya kiriya gihugu cya Congo ni igihugu gitunze ibihugu byinshi cyane ku isi bavuga ko rero buri gihugu gikurikirana cyane ibibera muri kiriya gihugu ni ukuvuga ngo nta kintu na kimwe batazi cyane cyane ko babigize mu ruhare ntabwo kuba ari kuriya ari kuvuga ngo ni u Rwanda ikindi kandi banafite n'ubushobozi bwo kumenya ko koko ari uko bimeze bafite ibyuma biri mu kirere bashobora kumenya bakabibona no ku mashusho bakaba bazana ishusho bakayitera hariya bati koko ibi ngibi nibyo turabona ko koko abantu bava mu Rwanda so ntabwo rero diplomasi hari ikintu yaba yaratsinzemo na kimwe abo abwira bazi realite z'ibintu babigizemo uruhare iyo bahakana iyo mipaka bazi uburyo yagiyeho iyo bahakana barwanda fone ko bahatuye cyangwa ko bahaba cyangwa ko bahabaye kuva muri za 1880 ingahe ibyo bya nationalite nta kintu na kimwe abo bazungu batazi ni nayo mpamvu hari harabanje kwemerwa biriya bintu by'inama za Nairobi na biriya byo muri Angola otherwise ntabwo ibyo byose byari kugira ngo ikindi kandi bari abantu ubwo abari indeberezi ariko baba bahari so magingo aya rero ni bemere
nibemere baganire n'abana na M23. Niba atari ibyo nyine M23 magingo aya ngaya nyine mu kanya turaza kumva ikomanga igoma. Nimara gufata goma probably baraza gushyira ubwenge kugiye bavuga bati twakagombye koko koko ko noneho aba bantu twaganiriye urumva kuko bafite ubuswa cyane mu ntambara barimo barwana bafite conviction idahari ubushake bukeya mu kanya ministre wabo wa finance bamumereye ba, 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 nabi bavuga ko ngo yatindije amafaranga yo kugura intwaro we noneho agaragaza ati ntabwo nigeze ntinza na gato ibyagombaga gukorwa ahubwo ba generali banyu bafata intwaro bakazinyereza noneho bakazigurisha ahandi mu yindi mitwe kuko nk'uko bizwi hari imitwe irenga 130 muri Kongo irwana so ubwo rero babikora bakora traffic y'izo mbunda aho zagakoze icyo zigomba gukora zikagurishwa muri izo ntuzi ahubwo hanagaragaye ko buri mu generali burya afitemo imwe muri iyo mitwe abasapotinga cyangwa se inamwitirirwa kuko muri uko kurwana barwana banarwanira hafi hari ibinombe ugasanga baracukura ugasanga umujenerali afitemo ibyo abenefisia muri ibyo ngibyo so, izo ngorane ziri muri iyo administration yabo y'igisirikare ituma badashyira hamwe mu buryo bwo kurwana ntago babona intambara mu isura imwe. Yes. Arakoze cyane Bwana Egide. Paul Nkubana, tugana ku musozo nawe, nagira ngo ukore message ya nyuma, dusoze ikiganiro, nubwo cyari kiryoshye, twazagisubukura ubutaha. Ya murakoze cyane rero ngiye gusa icyo nagira ngo mvuge kuri biriya bintu Kongo ikomeza kutwerera u Rwanda urabona ko bagiye kugera mu matora Tshisekedi rero nta yindi mpamvu yabona yagaragariza opposition atayeretse ku Rwanda rwamuteye kuko yiyamamaza yerekanye ko ikintu cya mbere bamutoreye kwari ukugarura umutekano mu burasirazuba bwa Kongo n'ahandi hose hari imitwe y'intuza ahubwo kugira ngo ayivaneho yari yikubye inshuro nyinshi none iri gufata n'ibice byinshi ahubwo ku ngoma ye kugira ngo yereke opozisiyo zimuha amahoro zimworohereze nta kindi ni uko yakwitwaza ku Rwanda rwamuteye abamurwanya atari abakongomani ari abanyarwanda kugira ngo babe bamuhaye agahenge kandi noneho murabizi ko ari turufu na Kabila yasimbuye yakoreshaga yagira gutya hakazaho imitwe irwana bakarwana bakagira ubutaka bavuga ati nta muntu ukorera amatora mu gihugu kiri mu ntambara ducumi agacuma swati ashobora kuba ari kubikora kugira ngo ahuma amaso abanyekongo n'abandi bose bamurwanya ahuma amaso amahanga hanyuma yikomereze ku butegetsi nta matora habaye kuko ndahamya ntashidikanya habaye amatora wenda bamutsinda kuko yagize esheti ikindi rero abumva iki kiganiro bemere kandi bumve ko bari abasore M23 ni abakongomani barwanira uburenganzira bwabo barwanira kubaho ni bareke kubatera amabuye kuko niba uriho ukaburyama ukaba ufite aho ukomoka kuki utakwishimira ko undi we yabona agira ubutaka bwe akagira amahoro n'umuryango we ese gerageze niba hari n'abantu aba ba Mukashema na ba Mukankiko niba bashobora kugira inama Tshisekedi bazamubwira agenda aganire na M23 hanyuma u Rwanda ruzange ngo ntidushaka ko muganira ntidushaka amahoro yanyu hanyuma maze noneho abantu bavuga ati mwabonye u Rwanda icyo rwakoze naganire n'abaturage be nabafate kimwe bose hanyuma amahoro aboneke ariko ngiye cyambona kugeza aho rya nyuma ni ukubwira Mukankiko nkabwira Mukashema nkabwira Kazigaba. nibashyira amaguru hasi urusaku rwabo no kwanga leta ntacyo bizabamarira kwanga abanyarwanda no kubifuriza ibibi ntacyo bizabagezaho bazakomeza bavuga kugeza igihe Yesu azazira kandi ubundi mu Kinyarwanda baravuga ngo urusaku rw'ibikeri ntirubuze inka gushoka nta kizatuma u Rwanda rudatera imbere murakoze Urakoze cyane Paul, nawe usojereje ku kintu cyo kuvuga ngo kugira igihe Yesu azazira binyibutsa ko basoje bavuga ngo abasenga bareke gusenga ahubwo ngo bajye mu mihanda bishuka abaturage. Murakoze, nagira ngo mbashimire cyane ku kiganiro cyiza tugiranye Bwana Egide Ruhashya kuva ku Gicaniro TV na Paul Nkubana kuva mu gace ka Yurande, aho ni muri Danemark. Nge mwari muri kumwe nitwa Gatete Olivier, nkaba aha ari kuri Rwanda Nordic TV. Umunsi mwiza, nagira ngo mbifurize umunsi mwiza n'akazi keza. Murakoze cyane.
Murakoze namwe cyane nawe. Didier.